Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke, ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana, wibuka gukanda aho handitse subscribe, ikindi wibuke ku likinga, gusharinga iyi video kugira ngo mu byukuri ibashe kugera kure, biramfasha cyane. Uyu munsi rero nabatindiye ngiye kubaha impamvu 10 zituma umukobwa agumana nawe. Ndashaka kugira ngo nguhe ibintu 10 mu byukuri umukobwa muzima uzi icyo ashaka mu rukundo, ibintu akurebaho mu byukuri bigatuma atava muri urwo rukundo kuko wamuhaye ibyo bintu 10. Ikintu cya mbere ahangaha, ba wowe ntuhinduke, kuko iyo uhindutse mu byukuri bihindura ibintu byinshi cyane muri uwo mubano wanyu. Abakobwa buriya dukunda bitewe n'uko watwitwararitseho, ikindi uburyo ushobora kuba ukora cyangwa se uvuga bigatuma turambana nawe. So ni byiza rero kuba wowe ntuhinduke, kuko watwiyeretse mu buryo bwiza bizatuma tukurambaho. Wahindutse urabyumva yuko mu byukuri hari ibintu biba bitagenda neza biba bishaka kugira ngo mu byukuri wiyigeho kandi uhinduke. Ikintu ahangaha cya kabiri ni iki? Umukobwa areba umusore uzi kugenzura amarangamutima ye, kuko iki ni ikintu usanga mu byukuri akenshi iyo ubana n'umuntu mugitangira kumenyana, iyo ibihe bigenda biza umunsi ku wundi agenda yifungura, agenda kwiyereka. So mu kukwiyereka rero, iyo uri wa muntu uzi kugenzura amarangamutima yawe, nakugira ko ari karite nziza cyane umukobwa akubona. Ushobora kuba mubana n'uyu mukobwa hakazaho agatotsi hagati yanyu mwembi, aho kugira ngo uzamure ijwi utangire utongane cyangwa se utangire uhindagurikanye muri ako kanya, ahubwo uzi uburyo wilimita, wanga guha umuntu amahirwe yo gutuma mu byukuri hari ikintu yatuma gihinduka muri wowe kandi kikazana ibibazo hagati yanyu. Ni byiza yuko wowe musore umenya kugenzura amarangamutima yawe mu gihe ubona yuko hari ikintu gishobora kuba cyagusitaje cyangwa se kiri mu nzira, ubona yuko mu byukuri kiri hafi gukora hahandi uzi neza yuko utashobora kwihangana. So ibi bizagufasha gutuma umukobwa mu byukuri arambana nawe, kuko ntibakunda induru, ntabwo bakunda umuntu ubatombokera, ntabwo bakunda kubona uri gutomboka ku bintu bidafatitse, you know. So icyo ni ikintu nakugira yuko bitegereza cyane iyo bashaka kugira ngo babane nawe. Ikintu ahangaha cya gatatu ni ikihe? Uzasanga bagenda cyane cyangwa se bibanda cyane kuri ba basore baba bafite uko babayeho kandi bibanyuze. Iki ni ikintu mu byukuri umukobwa ufite gahunda kuri wewe, umukobwa mu byukuri utakujeho kuko hari ikintu yakubonyeho, ahubwo yitegereza yuko mu byukuri ese waba ufite ikintu ugenderaho mu buzima kandi wumva yuko ukunze. Iyo baje mu buzima bwawe bakabona wujuje icyo ngicyo mu byukuri, birabafasha cyane kuza bunganira kandi bishimira naho ugeze kandi mugakomezanya. Waba ufite goals ki mu buzima ugenderaho, ibintu nkunda kubigarukaho cyane, kuko kugira ngo umukobwa akuzeho nta kintu ufite mu byukuri ugenderaho mu buzima, akenshi baraza bagacika intege bakagenda. So ugomba kugira ikintu mu byukuri ugomba kubukora, ubona uri passionate nacyo, ubona yuko wishimiye, ukirinda yuko wakwirekura kugira ngo mu byukuri witange uwo mukobwa anezerwe. Ni benshi cyane mu basore bakora iri kosa iyo babonye umukobwa bakunze, bakumva yuko mu byukuri niyo yakwirukanwa ku kazi ntacyo bimutwaye, ariko yirirwanye n'uwo mukobwa. Hari ikintu ari kubona kuri uwo mukobwa ariko cyatuma ibintu byose yarari passionate nabyo, ibintu byose byatumye aba uwo ari we yabibura. So iyo umukobwa rero ugufiteho gahunda mu byukuri ushaka kugira ngo murambane, nuko abona yuko mu byukuri hari ibintu ushyira imbere kandi ukabona yuko bigufitiye akamaro. Ikintu ahangaha cya kane ni iki? Uzasanga uyu mukobwa yitegereza niba udaterwa ipfunwe n'uwo uri we. Kenshi njyanganira n'abasore benshi ngira inama, ugasanga afite ipfunwe yuko njyewe ntago nakwegera uriya mukobwa kuko ndi mugufiya, ntago nakwegera uriya mukobwa kubera
ubwoko bwanjye ntago nakwegera uriya mukobwa kubera yuko ndi umukene ntago nakwegera uyu mukobwa kuko mfite ishinya itukura cyangwa se mfite inyinya you know ugasanga ufite ibintu byinshi cyane bisa nkaho bikublotse kugira ngo ugere ku mukobwa w'inzozi zawe so iyo umukobwa rero mu byukuri ashaka kugira ngo arambane nawe cyangwa se akundane nawe agendane nawe nuko abona muri wowe yuko udafite ikintu na kimwe cyipfunwe kuri wowe wumva yuko cyatuma usigara inyuma cyane sibyo so ni byiza yuko wishyira imbere ni byiza yuko wikunda wiyakira ukuri ukumva ko nta kintu na kimwe kuri iyi si umuntu yakurutisha kuko twese turangana kandi nibyo dufite twese ni bimwe twaje ahantu hamwe kandi tuzasubira ahandi so icyo rero niyo umukobwa yakikubonyeho mu by'ukuri agukundira ibyo ngibyo cyane kandi akumva ko mwarambana kuko yakubonyeho ko ufite icyo kintu cya confidence cyo kwiyakira ukuri kandi ukabona yuko mu by'ukuri nta kintu na kimwe bigutwaye reka tujye ku kintu icya gatanu ahangaha uzasanga umukobwa ukurambyeho cyangwa se wifuza kugumana nawe nuko akenshi akubona yuko udahunga ibibazo ahubwo ugerageza ugashakisha uburyo icyo kintu cyava mu nzira sibyo ahangaha iyo umukobwa yabonye yuko mu by'ukuri uhagarara ugahangana n'ibintu bikujeho yaba ari n'ibibazo biri mu mubano wanyu ntabwo uri wa muntu mu by'ukuri uhita ucika intege uti nagerageje byinshi nabaye muri byinshi bibirananiye mbivuyemo ahubwo ushaka ibisubizo aho kugira ngo urekere iyo ngiyo ibyo ni ibintu nakugira yuko mu by'ukuri bimufasha gutuma abana nawe umunsi ku wundi sibyo reka tukomeze ku kintu cya gatandatu ahangaha uzasanga umukobwa abana nawe yifuza gukorana nawe buri munsi kuko udafite ikintu cyo kwiyemera sibyo ahubwo urangwa n'ikinyabupfura kiri ku rwego rwo hejuru uzi kuba ugiye nk'umukobwa uti mu by'ukuri njyewe mfite iki meze gutya ariko burya ngo iminsi niyo yerekana uri we mu gihe ubashije kubaho umunsi ku wundi ejo cyangwa ejo bundi bizagaragaza uwo uri we so ni byiza rero kuba wakwirinda kwiyemera ahubwo ukigaragaza ukuri kugira ngo bifashe uwo muntu ikindi ukirinda kuba umuntu udashobotse uvuga amagambo atari meza kuko ni ibintu nakugira yuko abakobwa benshi mu by'ukuri baba badashaka kumva ushobora kuba wabwira umuntu nabi ushobora kuba wakoresha ijambo mu by'ukuri ritari rizima cyane mu kiganiro uri gutombokera umuntu cyangwa se umutuka cyangwa se umushyira hasi so mu gihe uvuga imvugo mu by'ukuri idasukuye ni kimwe mu bintu umukobwa atakwifuza ko akomezanya nawe imyandikire yawe mu by'ukuri ize isukuye mu gihe umuvugishe kuri text message reka imvugo ukoresha mu by'ukuri ibe ari nzima sibyo ntumwoherereze ibintu ubona yuko bidafututse ahubwo umwoherereze ibintu byatuma mu by'ukuri attraction yiyongera umunsi ku wundi ikintu cya karindwi ahangaha ugomba kumenya uburyo witwararika physically guys iki ni ikintu ngenda ngarukaho cyane kuko ndashaka kugira ngo iri banga murimenye kuko mu by'ukuri rirakora cyane nakubwira yuko uburyo uteye uburyo umeze 80% abakobwa nicyo bagenda barebaho ese ijwi ukoresha umuvugisha riba rimeze gute ese uvuga buhoro buhoro kugira ngo akugirire impuhwe akwakire icyo ni ikintu ugomba gusiprima ukavuga uti no ijwi ryanjye rigomba kuba rigororotse cyangwa se rimeze neza mu gihe ndi kuvugisha umukobwa yumvemo confidence uburyo iyo muri kuganira ese umutwe wawe ubucuramye uri kureba hirya uri kureba hehe ugomba kumwitegereza mu maso cyane kandi useka mu by'ukuri iyo uri kumuganiriza nibyo ngibyo nababwiye ni 80% nibyo abakobwa bitegereza cyane iyo uri kumuvugisha ikindi iyo wicaye mu by'ukuri menya yuko ugomba kwicara wemye ibitugu byawe use nk'aho ubyegeje inyuma ibi ni ibintu mu by'ukuri baba bitegereza cyane kugira ngo mukomezanye ikindi niba muri kuganira gerageza muri makeya ube muri iyo moment sibyo iyo moment ntici iruhande ngo habe ibintu bishobora gutuma urangara sibyo niba ari telefone niba hari umuntu uri kukuganiriza iruhande gerageza ibyo
bintu byose ubishyira iruhande kugira ngo umuhereze uwo mwanya mu byukuri niba mwagiye kuganira sibyo ikindi gerageza urebe imyambarire yawe ihagaze gute sibyo iki ni ikintu abakobwa bitegereza cyane igihe wambaye neza mu byukuri menya yuko ugiye kwegukana uwo mukobwa mwiza nawe ikintu cya munane ahangaha ugomba kumenya uburyo wihagararaho iyo uzi kwihagararaho mu byukuri nta mukobwa n'umwe ugusubiza inyuma ibi bivuze iki ugomba kumenya kuvuga icyo udashaka sibyo niba hari umuntu cyangwa se uwo mukobwa akubwiye ikintu wumva mu byukuri utari tayari gukora cyangwa se udashaka ugomba kumuhakanira ukamubwira mu byukuri uyu munsi ndumva ntari tayari uyo gukora icyo kintu iki kintu rero azakikubahira cyane kuko abona yuko you know nawe ubwawe wihaye ako gaciro so guhora uvuga gusa yego yego buri munsi nta kintu na kimwe umwangira kuko akenshi iyo wemeye aragenda akagushyira muri ka gatsiko k'abantu b'inshuti ze zisanzwe so ni ukwirinda kuba wamwemerera buri gihe ikintu icyo ari cyo cyose ikindi ahangaha ukirinda yuko hari umuntu cyangwa se uwo mukobwa mushobora kuba muri gukundana ahora gufatira imyanzuro buri munsi iki ni ikintu mu by'ukuri umukobwa iyo akikubonyeho ntago agumana nawe kuko iyo abona yuko utari wa musore mu by'ukuri wifatira umwanzuro sibyo niba urugero mugiye hanze you know uti ese sheri turajya ahagana hehe ngiye kabisa ntago ndafata gahunda utari wambwira aho ushaka so ni byiza yuko umenya uti ese ngiyewe mvuze nti ndashaka kujya ahangaha ese uyu mukobwa yankurikira ni ikintu ugomba kwitoza kuko mu by'ukuri yakikubonyeho arakigukundira cyane yuko nawe watanze umusanzu cyangwa se igitekerezo ntabwo uhora utanga choice ahubwo nawe urazizana ukareba yuko uwo muntu ashobora kubishyira muri mu bikorwa sibyo ikintu cya cyenda ahangaha ni ikihe wirinda kuba wahindagurikanya cyane iyo umukobwa mu by'ukuri ashaka kugira ngo arambane nawe nuko abona yuko muri wowe udahindagurikanya sibyo cyangwa se uguma ukuri kuva yakubona na n'ubu uracyari wa wundi kuko ibi ngibi bituma umukobwa mu by'ukuri akwizera cyane ikindi bigatuma yongera kugukunda umunsi ku wundi uri umuntu uvuga ijambo mu by'ukuri iryo jambo wavuze ukamenya yuko ugomba kurishyira mu bikorwa uri umuntu kandi ushobora kuba ugirirwa n'icyizere uwo muntu akaba abizi neza yuko n'ahandi hantu mu by'ukuri bakuziho iyo shusho ugirirwa icyizere bishobora no kugaragara no mu kazi you know uyu munsi ushobora kuba watangiye uri hasi ariko kubera icyizere bashobora kuba bakubonaho kenshi kuko ibyo uvuga kenshi ubishyira mu bikorwa ukabona yuko poste yawe igenda izamuka umunsi ku wundi so nta guhindagurikanya mu by'ukuri wigaragaza uko uri ushobora kuba uri umuntu mu by'ukuri uzi kumvira urumvira cyane uri umuntu utega ugutwi mu by'ukuri iyo uwo mukobwa akuganirije iyo hari undi muntu ukuganirije mu by'ukuri ubahereza umwanya ukiga kuba you know wakumva cyane aho kugira ngo uvuge amagambo menshi cyane so ibi rero bituma umukobwa mu by'ukuri aba crazy cyane kuri wowe kuko ni kalite nziza cyane nakugira ahangaha yuko ikuranga ikintu cya nyuma ahangaha uzasanga uri wa muntu mu by'ukuri urangwa n'ibyishimo wumva yuko buri muntu wese wakugana mu by'ukuri yaza afite inseko you know ku maso all the time so ugira uburyo uganira mu by'ukuri bituma umuntu uwo ari we wese yifuza kuba yakwicara iruhande rwawe uzana amajokes atandukanye kuko abakobwa mu by'ukuri ntabwo bakunda abahungu bari serious cyane iyo utazi kumusetsa mu buzima akenshi biragorana cyane kuba yakuguma iruhande so kuba uri umuntu rero uzi kuba wazana ibintu bimusetsa wazana ibintu you know byatuma mwembi mu by'ukuri muba connected cyane
kuri urwo rwego mu byukuri birabanezeza cyane uri umusore uzi gutanga compliments umukobwa ntago azabana nawe niba utazi kumubwira yuko ikanzu yambaye imubereye utazi kumubwira yuko yisize makeup mu byukuri urabona yuko wanyuzwe cyane wowe musore uzarebe akenshi iyo usohotse akenshi utambaye isaha wumva uri jene ukuntu hari bamwe batakunda no kwambara amasaha ariko kuba sore bose nzi akenshi usanga bafite isaha n'abakobwa bamwe na bamwe mu byukuri si bose iyo bambaye iyo makeup ni byiza yuko bahaniye compliment nkuko nabo batasoka batayishyizeho kuko bumva yuko confidence yabo kuba bambaye iyo makeup naho ngaho iturutse sibyo nkuko nawe wambara iyo saha you know ni ibintu umuntu yiyongeraho ariko mu byukuri bifite icyo bisobanuye behind the scene, okay? So, icyo rero ni ikintu mu byukuri uzasanga umukobwa gukundira, uri fan, kandi uzi neza uburyo umwitwararikaho, uburyo umuguyaguya, uburyo umubwira amagambo meza, amwubaka umutima aho kugira ngo amujanjagure. Mu byukuri wiga kuba wahindura kumujajinga, ahubwo ugakoresha ubundi buryo bwatuma mu byukuri yiyumva yuko ameze neza, sibyo? Ibintu byiza wamubwira bimwubaka ni ibyo ngibyo abashaka kumva ngibyo rero ibintu icumi nari mbafitiye uyu munsi nizere yuko hari uwo birafasha cyane kandi niba bigufashije uyimpereze thumbs up ikindi sharing iyi video kugira ngo ibashe kugera ahantu kure cyane naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.